Mama, ayo mafi yawe se uri kuyacuruza? Uyakuye muri aya mazi se? Ni mu ntara y'Amajyepfo, hagati y'uturere tubiri, akarere ka Nyamagabe n'akarere ka Huye. Ni mu masaha ya nimugoroba, ubwo abakozi bamwe bari bari gutaha bava muri Huye berekeza i Nyamagabe, abandi bava i Nyamagabe berekeza i Huye. Amamodoka yari menshi, abantu bari benshi bahuzuye. Ni ku mugoroba wo ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatanu na gatandatu. Muri iri huriro ry'uturere tubiri, ari two Huye na Nyamagabe, hari abantu b'ingeri zose. Hari abana bavuye ku ishuri, hari inzego z'umutekano, hari abayobozi ndetse n'abandi bantu benshi cyane. Abo bantu bose bari bateraniye aho, bari baje kureba ibitangaza bikorera aho hantu, biri guterwa n'umugezi wa Mwogo unyura muri utu turere uko ari tubiri, Nyamagabe na Huye. Abagenzi bareba n'amaso yabo, bagiye kubona babona amazi aturutse mu ruhande rumwe rw'umuhanda, aza yisuka cyane, ahita atangira kurenga umuhanda. Kuva ako kanya, abari bari Nyamagabe bifuza kwambuka baza i Huye bahaheze, abari bari i Huye bifuza gutaha i Nyamagabe nabo bahaheze. Abagenzi babo bagenda n'imodoka, moto, amagare cyangwa amaguru, bari bari mu gihande kimwe bifuza kujya mu kindi, bose bahaheze. Ibi byatumye ku mpande zombi, yaba uruhande rwa Nyamagabe n'urwa Huye, haba imbaga y'abantu benshi. Umuvuduko aya mazi yari afite wari ukomeye cyane, ku buryo nta kinyabiziga cyangwa umuntu ku giti cye wari bwibeshye akayajyamo, yari guhita amutwara. Icyakora hari bamwe mu bashoferi badakangwa n'imirindi y'imbeba batangiye kubona amazi atangiye kugabanuka ariko ataragabanuka cyane, batsa imodoka zabo batangira guca muri aya mazi nta bwoba na buke bafite. Byasaga n'aho ari filime abaturage barebaga, kuko wumvaga bari kuvuza akaruru, baseka kandi bishimira uburyo bari kubona abashoferi bari kwambuka muri aya mazi nta kibazo cy'ubwoba bafite. Kubera uburyo bwarushagaho kwira, bisatira saa 1 z'umugoroba, kandi hari abantu benshi bagomba kuva mu karere kamwe bagataha mu kandi, batangiye kwiyemeza kuyagendamo n'amaguru nubwo yari ari gutemba yihuta cyane. Nubwo kandi twari turi aha turi kwirebera ibyo aya mazi ari gukora, hari abandi bantu b'abahanga bari bamaze kumenya ko manu y'amafi yamanutse. Amafi menshi yari ari kunyanyagizwa n'ayo mazi, maze abahanga bakajya mu mazi bayashakisha kugira ngo bajye kuyacuruza. Yari amafi menshi cyane ko uyu mugezi aho uherereye wa Mwogo wegeranye n'ibyuzi byinshi, bityo rero wari wamaze kubirengera, amafi yo muri ibyo byuzi yose yatangiye kunyanyagira mu muhanda. Bamwe mu bayobozi bo mu nzego za polisi bari bahari ubwo imvura yatangiraga gucya, bateguraga uburyo imodoka zigomba kuhanyuranyurana kugira ngo zibashe kuba zakwambuka mu karere kamwe zijya mu kandi. Bamwe mu baturage bari bateraniye aha kandi bavugaga ko iyi atari inshuro ya mbere uyu mwuzure ubaye aha ngaha, bakavuga rero basaba abayobozi b'utu turere tubiri, Nyamagabe na Huye, ko bagira icyo bakora bakubaka nibura ku buryo aya mazi atazongera kurenga umuhanda ngo abashe kubuza abagenzi cyangwa imodoka kuba zagenda, rimwe bitazanateza ibibazo abantu bakahapfira. Kubera ubwinshi bw'amafi yari ahari, nanjye nahisemo gutaha nitahaniye amafi yo kurya. Abayakunda nimuze mbahe.